Stadium na hari kubera umukino wa kimwe cya kabiri cy'igikombe cy'amahoro umukino wo kwishyura hagati y'ikipe ya Mukura ndetse n'ikipe ya Rayon Sport. Ni umukino utangiranye imbaraga, ndi kumwe na Rigoga. Rigoga imbaraga nyinshi cyane bitewe n'uko Mukura irashaka kugombo, irashaka kuba yakishyura igitego cy'umwenda yatsindiye mu karere ka Huye, mu gihe cyo Rayon Sport iri gushimangira ibyagezweho.
mukino ubanze ubwo bakiniraga mu karere ka Huye mukino arangira ibitego bitatu by'ikipe ya Rayon Sport yari yasuye ku bitego biri by'ikipe ya Mukura Victory Sport ubu rero ni uburyo mukanye ikipe ya Mukura Victory Sport yari gerageje ariko muzamu Adolf ababera ibamba mu byukuri ikipe ya Mukura Victory Sport uko yatangiye umukino ubanze iri mu rugo na kwishaka gutangira umunsi kuri abiswe yatangiye itsinda ibitego biri ikipe ya Rayon Sport ikipe ya Rayon Sport mu gice cya kabiri azayishyura biri ndetse yongera igitego cya gatatu kuminduka rero zabaye ku ikipe ya Rayon Sport nuko Ngendahimana Eric ndetse na Samuel babanje mu mukino ubanza ntabwo uyu munsi bakiniye bityo Mitima Isaac yahawe umwanya muri bamyugaro ikipe ya Rayon Sport ndetse na Kanamugire Roger mu kibuga hagati kuri no ikipe ya Mukura naho habaye impinduka kuko Kamanzi Ashraf watsinze igitego cya mbere mu karere ka Huye ntabwo yabanjemo umwanya hawe Mpoza Trezo ese ikipe ya Mukura iraza kuba isimbuka navuga ngo iki gikombe kibari imbere kuko mukora iki sabwa yasabwa nibura igitego kimwe ikabikuyemo icyo hanze ubundi bigakomeza umukino ikipe ya Rayon Sport hanze yatsindiye ibitego bitatu bivuze ngo yatsindiye ibitego bitatu kuri awe bose abiri imbere unana ugera ugera mu pirani ugera unana muri sifase ku mupirani byakunda asamu nawe bari bamujyanye ari nako rero umusifuzi ni Alice Arine ahita yemeza ko abayo kurarira wo ku ruhande na Alice wo hagati na Arine ubwo n'ujya babona bari mu kazi bivuga ngo ari yo benshi rero ikipe ya Mukura itegerejwe akazi gakomeye cyane muri kino gice asuzuma inyuma hariya Moza Trezor asubiza kwa Kayumba Soter Kayumba Soter wabaye mu mujyi wa Kigali mu ikipe ya Kiyovu mu ikipe ya Kigali ndetse na Ngiramahoro wabaye na Ngirimana Alex wabaye mu ikipe ya Kiyovu Sport igihe kirekire bamwe no mu bakinnyi navuga ngo bakuru muri ikipe ya Mukura Victory Sport ushingiye ku kuri generation ubona ku bakinnyi bamwe ikipe ya Mukura Victory Sport ubwo wenda wavuga Sebwato ukavuga Kayumba Soter ukavuga Alex kuko nanone ugiye gusa n'ugereranya gato ushobora kuzanamo nka Mico Juste ariko we amaze iminsi akora umukinnyi ukiri muto cyane ari imbere ya Kayumba Soter ndetse na Ngirimana Alex ya ni umukinnyi wari mu gikombe cy'isi muri Mexique 2017 ku myaka 17 twamugiye mu ikipe ya Police mu ikipe ya Rayon Sport akaba rero ubwo yahisemo kujya mu majyepfo kugira ngo ariko ikipe ya Lerance ikipe ya Mukura ibishobora kuba yakongera gusubiza abakinnyi ku isi itanga umugisha Mukura Victory Sport itanga umugisha kuko murabyibukaga ubwo Sibomana Patrick yagarukaga mu Rwanda iserekeza mu ikipe ya Mukura Victory Sport icyo gihe ntiyamaze iminsi arongera arasohoka arongera aragenda mu by'ukuri ni ikipe abakinnyi niba navuga ngo bayibonamo umupira muremure kuri SNU ariko umupira hejuru ya hejuru izamu rya Sebato Nicolas n'umugande ku mugande ahangaha navuga ngo byari byoroshye cyane biragoye bundi ntabwo ari umukino tumenyereye ku mipira nk'iyingiyi ubusanzwe ni pase ndende yaracomekewe nta kindi yakoze yahise ahindukiza umupira yashakaga kumutera neza muri mu nguni ariko baro yicaye hejuru gato izamu ririnzwe na Sebwato uyu munsi Eric bamushyize ku ntebe y'abasimbura ariko urabona ko asa n'uri gutanga amawayiza kuba ari ku ntebe y'abasimbura ni umwe mu bakinnyi bazi igikombe cy'Imoroko 2015 yatsinze igitego cyatuma ikipe ya Police y'iyi gikombe kimwe rukumbi igira hano mu Rwanda Sebwato Nicolas ahita atanga umupira kwa Ogera ariko umupira tuza kwa kuko musore mu kipe ya Mukura ni Trezo kana mugire roje Rafael Osalue Osalue akina neza no kwa Mucho Didier Junior ahitamo gusubiza kwa Rwatubyaye Abdul nicyo twibazaga kare ngo hagati ya Rwatubyaye Abdul ndetse na Samuel Nindubeshunzi uyu munsi umutoza hari Ngingo Francis akaba yahisemo gufata Mitima Isaac reka turebe Eritse Ruvomo Zinga Eritse Ruvomo Ruvomo ahindura mu kuguru kw'iburyo ubundi kuguru kw'iburyo kumufasha kugenda gusa ariko hano atakaza umupira Junior Mucyo Junior Junior ahisemo gusubira kwa Joaquim Mogera ikipe yatsinzwe na Gorilla ara Ruvomo ahindura ariko bati umupira nta cyabaye mu mugongo nibyo Osarwe Mucho Juste umupira ntiyabasha kugumana umupira kwa Ogera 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 itatakaza umupira haba Mauro Vesa umupira mu kibuga gake ku ikipe ya Mukura ubona ko Mukura nubwo yatsinzwe cya gitego kimwe ariko iratuje cyane nibyo ikipe ya Mukura Victory Sport iratuje mu kibuga uwo rero ni Vumbo Mukanya ruhanganye
na Kayumba Sotel. Ruvumbu. Utegerejwe cyane ku ikipe ya Rayon Sports cyaza kubafasha muri kino gikombe cy'amahoro. Nubwo yakiri iminsi ibiri kugira ngo shampiyona y'u Rwanda isozwe. Abareyo bose bahanze amaso igikombe cy'amahoro ko bavuga ko bamaze gukura amaso ku gikombe cya shampiyona. Abamorovesa atakaza umupira mu kibuga hagati kwa Eritse Ruvumbu. Eritse Ruvumbu. Ruvumbu ahita ahindura ikibuga ashaka Onana. Iyi ni Atron. Navuga ngo muza y'abanyamahanga iri gutanga umusaruro muri ino minsi mu ikipe ya Rayon Sports. Nubwo gorera byanze. Ni Eritse Ruvumbu. Onana ndetse na Ogera. Mpira muremure cyane kuri uno musore. Iradukunda Eritatu. Umwe mu basore beza bafashe mu kura muri ino mwaka. Ntabwo afite ibiganga ariko ibintu afite mu maguru ni byinshi cyane. Ubundi urebye abakinnyi b'ikipe ya Mukura Victory Sport mu by'ukuri bose ni abakinnyi ubona ko bakiri bato navuga ngo imibiri yabo mito ariko uburyo bari kwitwara muri minsi yaba ari mu gikombe cy'amahoro ndetse no muri shampiyona mu by'ukuri ni ikipe ubona ko yagiye kurira mu uyu mwaka w'imikino muri shampiyona nubwo bajya gutangira umwaka w'imikino byagiye bibagora urabyibuka ko mu minsi ishize bahagaritse ikipe ya Kiyovu Sport ubwo bari hariya mu karere ka Muhanga bahanganyiriza ubusa ku busa ni ekipe mu by'ukuri ubona ko navuga ngo basubiye kuri roots bongeye gukina umukino wayo urabizi ko mu gihe cyashize twavugaga ko ikipe ya Mukura Victory Sport Ice Kigali ni ama ekipe azwiho gutambaza amaba ikindi kiza mu by'ukuri umuntu avuga ko ku izina rya Mukura umuntu avuga ko ari ekipe y'aba outsiders ni abantu bashobora kuza nko muri iki gikombe cy'amahoro ugasanga mu buryo bugutunguye ushobora kuyitakaza babyuka 2018 batwaye igikombe ubwo batsindaga ikipe ya Rayon Sport kuri penaliti 3-1 baza gusohoka ariko urugero rwo gusohoka rw'abayirurire Afurika y'Epfo Sudan ariko byari ibintu birebire cyane ese baraza kuba bagombora ndetse banabona itike ni ikipe igoye cyane kuko mu mikino 12 bamaze gukinira hanze y'igoga babashe gukina mu mikino 5 muri no mwaka w'imikino ntabwo ari byiza cyane atanga umupira muremure se bato Nicolas Lepoz umupira ukuraho bahita batakaza umupira ya kwa Joakia Mojera ariko Girimana Alex umupira akiza umurewe wageze muri surface ya Sebato Nicolas kugeza ubu ikipe ya Mukura Victory Sport batakaza imipira bya hato na hato mu buryo n'umutoza Lotif ubona ko atari kunyurwa n'uburyo abakinnyi bari kwitwara umutoza utarigeza nyurwa n'umusaruro w'umukino ubanza ubwo batsindaga ibitego biri bakaza kugishyurwa bagashyirwa muri igitego cya gatatu urabyibuka ko isi yasohoka amakuru avuga ko yabana sabye ko taza gutoza uyu mukino ariko ubwo arivugira ati mfite amasezerano mu ikipe ya Mukura Victory Sport kandi inshingano zanjye ni ugukora akazi ibindi byose ngabishyira ku ruhande cyane ko bavuzwe ngo habaye ibiganiro byo muri koridoro ibiganiro byo muri koridoro byatanze ibitego bitatu reka tuze kureba niba kuko abakinnyi bo barabyemeye cyangwa se ibiganiro by'ubuyobozi umupira ugaruka mu kibuga nka Osaluwe Rafael Osaluwe hakuye mu ikipe ya Bugesera Eritse Ruvumbu Nzinga ariko amusubiza nibyo ni ikosa rikozwe na Ntarindwa Aimable Eritse Ruvumbu wari ukeneye neza cyane na Onana Kayitare Omondi yamaze gusohoka rihawe Ntarindwa Aimable kuri ino kosa kuko yishe umukino kuko nyuma y'uko yarahaye Esenu yari amaze kumusubiza nyuma y'ikosa rero ryakozwe nta kindi yari amaze kwica umukino w'ikipe ya Rayon Sport Rayon Sport avuye mu gikombe cya shampiyona ikuyemo n'imena iminota rero ni 11 y'umukino wo kwishyura kimwe cya kabiri kirangiza mu mikino y'igikombe cy'amahoro Onana mwiza cyane Onana kwa Ruvumbu excellent DPA umupira ariko wa muremure kuri Mucyo Didier umupira kuri Onana karaka ariko uburyo bwiza Onana yarahejemo Mucyo Didier Junior igitekerezo cyiza cyane kuko iyo mu kibupira utamubana muremure byashobokaga ko yarwita sunika rimwe njira muri surface ariko ibyo Onana natekereje ntabwo ari byo Didier yatekereje kuko iyo aza kubitekereza Onana agifunga baro Didier arwita agenda nibyo ntabwo Mucyo Didier Junior yasabye ahubwo yahagaze yibutse kugenda ku mupira amaze kuza Rayon Sport igomba kwiyunga n'abafana mu kanya ariko nabonye bakoma mu mashyi ubwiyunge nyuma ya kimwe kuri kimwe umenya byaraciyemo Ruvumbu Eritse Ruvumbu ariko broke nze cyane yava muri Vincent ndetse na Mukogocya Mukora yazamutse uyu ni Mukogocya ariko umupira wakora umupira wakora kwa Mucyo Didier kwa Osaluwe
urabona hari ugutuza muri defense y'ikipe ya Rayon Sport nyuma y'iminota nk'ibiri itatu babashyizeho ikiugazi kugeza ubu ntago bari gupfa kwemera ko umupira njira muri surface yabo ninde uzagihuye ku itariki ya gatatu kwezi kwa gatandatu uko muri bane babe barigiza nkana ariko nabandi babiri bagomba kuzamuza gukubura ikibuga umukino w'ubwo Stade mpuzamahanga ya Huye nigomba kuzakira imikino nyuma y'igikombe cy'amahoro ku itariki ya gatatu z'ukwezi gutaha kwezi kwa gatandatu ubwo rero uyu munsi turareba Rayon Sport mukuru wa Victory Sport ku munsi w'ejo ikipe ya Kiyovu Sport igomba kuzakira ikipe ya Per Football Club imikino kimwe cya kabiri yose iryoshye ni ukuza gutegereza kuko kugeza ubu navuga ngo ni bamwe mu beza dufite wenda gukuranye baze nk'abotsiders kuko polisi idashobora no kwakira umuyobozi wayo ntisinye bara nk'umakipe akomeye kugeza ubu ngubu AS Kigali ni uko nguko mu gikuri muri abo bose mukuru banza rigezweho mukuru yaregeza igikombe cy'amahoro n'umumaro wacyo cyane gusa akaba ari undi uri ku visa double nyuma y'ubworo nyuma ya bwaki byose arashaka kuzatwara ibikombe bibiri ariko se urumva nyuma y'imyaka mirongo itatu gusa abantu bavutse icyo gihe umunsi nabo bafite abandi bajene gusa nkubeshya nkubwira ko ngo mfite ifoto y'igikombe cya gikombe cya na gatatu nayibitse ko ntegeje ushobora kwishyira hanze ugasanga avuze ati uduteye umwaka gusa rero hariya ari n'umusore ni Hakizimana Zubera akoreye kuri Osarue fair play hariya mbibutsa ko Rayon Sport iheruka gutsindwa i Kigali ntari ingingo Rayon Sport mukuru iheruka gutsindira Rayon Sport i Kigali ntari ingingo hari ingingo rero atoza ikipe ya mukuru wa Victory Sport 2018 mutoza nasohokanye n'ikipe ya mukuru wa Victory Sport n'ubundi nyuma yo kwegukana igikombe cy'amahoro ikajya mu mikino ya CAF Confederation Cup uyu munsi rero hari impamvu zirenze imwe zo guhangana hagati y'ikipe ya mukuru wa Victory Sport n'ikipe ya Rayon Sport by'umwihariko muri mikino y'igikombe cy'amahoro mico jise haba amahoro asize akapira inyuma ku bw'imana Cedric Jay Poli wacye mu makipe nka Ice Kigali n'ikipe nka Polisi Kiyovu Sport ariko umupira atanze mu koko cya ariko Adolphe Rofata Adolphe na Christ ni ibintu birengo bidahura byaranze Christ byaranze Rayon Sport mukura amakipe yo muri za mirongo itandatu dutegereje kureba niba koko twanagira finali yo muri mirongo itandatu ubwo ni igihe cyo Rayon Sport abihuye n'ikipe ya Kiyovu Sport avantage ziri kuri abagabo niyo mpamvu bivuze utagira umuntu yumva nabi umwe afite igitego cyo hanze undi afite avantage igitego erega afite na avantage y'ibitego byinshi byo hanze urimo urabyibagirwa ibyo ngibyo ni ukuvuga ngo ikipe ya mukuru wa Victory Sport niyo yatsinda igitego bikaba bitatu kuri bitatu birayisaba kongera ikindi gitego ubwo ikipe ya Rayon Sport yatsinda ibitego bitatu hanze ubwo nibura kugira ngo mukuru ikomeze ni uko igomba kwifite intsinzi nta bindi byo kunganya kunganya bira reka turebe umupira mwiza cyane ari akwa kubw'imana Cedric Cedro mukuru gutya ari ku mupira Mukogorya arasimbuka Mukogorya yakoze ibice ariko biramwangira umupira udepoza ku Rwanda gato rw'izamu uburyo ikipe ya mukuru wa Victory Sport yari izamutse Mukogorya arasimbuka umupira uca ku Rwanda gato nta nubwo rwatsi byari yamenye uko byagenze urabona ko Adolphe Isagara arasa n'uganiriza rwatsi byaye Ogera Oje Joachim Oji corner ikipe ya Rayon Sport ariko bavuga ko abakinnyi bagufi bagorana kuko barihuta hanyuma mu macenga ugasanga barabanguka niba ari umuntu ugora gufata ni Oje abafashe hasi abafashe hasi arafata baro bagata baza ari babiri Ogera ese arakuma muri Rayon Sport cyangwa arasubira i Kampala ahubwo Mukogorya aragoma ihuye oya nari usanga amakipe yo mu Rwanda atareba kuko hari abakinnyi beza bavuye muri Etoile de l'Est bajya gukina mu ntara undi yambuka yakoza ngo za Cameroon na cyane ukajya bose ujya kuzana umunya Cameroon utawuhamya reka turi corner ariko ikosa batubyaye se pato Nicolas Rofat umupira ntabwo numva ukuntu uri AS Kigali uragiye uzanye ngo Kevero Nirote wenda nuko yitaye ngo nambaga ariko nta kintu kimwe cyo gashobora ko yahuza nambaga video zishukana umuntu agenda akeditinga agahuza ibidahura agahita akugurisha ubu nanjye wankubita nk'iminota mirongo icyenda nakuramo nk'umunota umwe muzima mirongo icyenda ya kanaka washyiraho mirongo icyenda mu kibuga sinabona yawe se oya nawe ntiwaboneka ubwo byasaba ko washutinga nk'icyumweru kugira ngo wakuremo umunota reka turehe arakina hariya ruvumbo
ese ruvumbo arayigumamo ogera ogera abo bose bafite passport cyangwa se bafite uruhushya rwo kwita bigendera niba koko Rayon Sports idakomeje kwa kipinga reka tureberetse ruvumbo bamuretse ariko ruvumbo iyo ntabwo ari mwiza cyane kugira aboneza mu izamu ariko arimo ubona ko na forme zimaze kuzamuka kuva ageze mu rwanda ruvumbo aragerageza uburyo yatungura umuzamu Sebwato umupira ugenda wikaraga imbere y'izamu nta muntu n'umwe w'ikipe ya Rayon Sports uhari urikaraga urikaraga urasohoka umupira ruvuye kwa Ogera Ogera atanga pase kwa Ruvumbu Nzinga yinjira muri surface Ruvumbu arashota umupira uca ku ruhande gato aya ibaze onana yari ahari nta muntu n'umwe yigeze kudakurikira action kuko igihe Ruvumbu yinjiranaga baro bose bagombaga guhita bagenda gusa nta muntu wabura kuvuga mu gikuri kw'ino turi ya Rayon Sports Ogera Ruvumbu nonana ntekereza ko bafite nk'undi mwaka utaha batanga akazi gakomeye ku makipe hano mu Rwanda ubwo dushimira inteko rusange abanyamuryango bemeje abanyamahanga batanu ariko ntabwo ndanyurwa bazagire nk'umunani mu kibuga kino mwiza nta kintu umunyarwanda ahubwo se barekuye bose ushoboye agakina kuko iyo ukina football ya business ntabwo ureba ubwenegihugu ureba icyo umuntu ashoboye ariko reka turi bariya siraro mu nzego mitima Isaac itagoboka etse Ruvumbu Nzinga ahubwo noneho ushyireho impamvu zituma hataza umunyamahanga kriteria nko muri Cameroon ndashaka kugira ibintu byo kugenderwaho Rwatubyaye Abdul Abdul umupira muremure ashaka oje oje nari ku mupira ashatse kwita afunze inzoka akuye ashatse ubona ko mu by'ukuri muri stade nta makipe muri za 63 ziri gukina abazifere icyo gihe barahari n'abuzukuru wabo baje kuko gusa kugeza ubu stade itaraberwa neza kuko uraranga nyamaso ntubone ariko ruriya ruhande baruhora iki ruriya ntabwo ruhande ruri mu muso wacu nuko muri stade amahoro runo ruhande rwarebaga mu gisimenti ntabwo rujya rwose ariko ugasanga hahandi umuntu atabona akandagiye ko amanimero tuzagumana stade izahinduka amahoro ariko tubimenye ko ari rya cumi rya pe 16 mu ruhande wenda ahubwo ikintu kizaba bazazi n'imazina mashya ariko ari yazaba uburyo si bya ruhango byacika oya ruhango bizaba ari ruhango mu mahoro kuko habaho wembure na wembure nshya ariko ntabwo hari ibidahinduka ahubwo dufite Kigali Pele Stadium ariko ntabwo ntekereza ko twase burengo ntabwo ntekereza ko ntihagumye ari hanje ntekereza ko ku munsi w'ejo ntabwo basabwa tike bazazamuke kare n'amaguru Kiyovu Sport ize kureba ko yashimangiye igitego cyo hanze aho rero ni igice cyo kwa Seburengo aba hari akazuba ariko bakayicara kandi ubwo igice ndi kukubwira reba yo nta zuba rihano ariko ni igice ngo kijyemo abakinnyi buriya ni iki cy'abakinnyi aho se abakinnyi bose bakwira hariya ko batari yose shampiyona abakinnyi amakipe ni hari amakipe ateye gukina bakombye kuba bahari gusa iyo stade irimo abantu benshi gutya iba irimo n'amarangi menshi iyo ntabwo nta mpaka twabijyaho perese ko ari nshya urashaka ko isigwa andi mashyashya ni ukureba niba Kigali Pele Stadium isize neza Kanamugire Roger uratanga umupira kwa Gani Jurueli ahita atakaza umupira vuba cyane hano kwa Iradukunda tatu na mitima Isaac ahita amukora ikosa nshaka kureba niba Kigali Pele Stadium na Fantino ndetse na His Excellency barasize koko bayifunguye nyuma yaho akaba nta muntu wayanduje amarangi ari mazima ubwo rero ni uburyo ndabona iburyo ni bumoso amaso ari kenyereka yuko stade ishobora kuba ari nziza igisigaye ni uko Mitima Isaac yakoraga ikosa mu kanya nshimire cyane Dereta amaye ihumure ubutumwa bw'ihumure yuko iyi stade ubona waravuna wayirebeye muri Obivan ndabona ari nziza nakaraga amaso yawe rero nawe umupira muremure ashaka kubwimana Cedric ariko biruza kwa Adolphe umutoza ikipe y'igihugu twicaranye hano hafi uri kureba niba ninde uzakibanza kuko muri minisi gafite ikibazo cyane narimo ncunga ngo ndebe ariko burya bose aba ari bose ubu nanjye uko mundeba hano mba nicaye mba ndi kunota akarishe mareba bose ari kureba ku ruhande hari unota umutoza yifashe nk'umuntu uri muri sari we avuga ati ngiye kuvanya muri Espagne ngiye wanjye washi akaguru ku kandi nta nubwo ubwo umutoza yemerewe kwibagirwa undi ntiyemerewe kwibagirwa mwumva ubuzima mbayeho nanjye ya
abana bareyo cyane oya bebe bajya no kuzuba oya ariko urabona ko ari hakurya mu ngoma cyane ubwo ha urabona ko mu gikuri stade waba taheruka football mu Rwanda akaba yakinjamo yavuga ko nibura hari ubwitabire ibintu bimeze neza reka turebe energy mukura mukura ita mupira giza cyane yahindukiye ariko biragoye cyane kuko imoso ni ukubanza kujya mu moso neza ariko umupira uza no kwa Akizimana Zuber ya observation twavuze uyu munsi ese abazamu ni ngombwa ko batukana cyane ngombwa ko bavuga gutukana kwa Kristo kuvuga cyane gutera impaka oya si impaka urabwira ubwira abagenzi bawe nawe gutukana byo ako ari igihe ugacishamo rero ngo gutukana Undi byarangira mwa mwabonye insinzi muhita muserebura nta kindi. Osarue, Bajake Mojera, Oje, Mojera, Oje ko ari ahita mukore ikosa. Ikose ikozwe na Moro Vensa. Uri kubona ko ibipira yose iri kuva inyuma uyikoze hose arashaka kuyishyira kwa Ojera. Ikipe ya Rayon Sports bashaka kubakira kuri Ojera. Uwikunda Samuel. Hari miliyoni ebyiri. We na Mukasanga Salma ubu ngubu ni abasifuzi mpuzamahanga bo hagati mu kibuga bari elite ba CAF b'umwuga oya elite ni benshi ahubwo b'umwuga 20 ngo buri kwezi ngo ntabwo akunda kubara abandi wowe ku kwezi nangahe hari abasifuzi bari elite akaba nawe professional reka turebe Sebato Nicolas uko nk'abakinnyi hari abakina muri shampiyona y'u Rwanda ari professional not professional hari abahembwa n'abadahembwa oya Sambi shampiyona w'abantu badahemba. Nta nabakiri kwa byageze. Ndebe ko ikipe umwaka utayamo amasezerano. Mu cyiciro cya mbere? Aha. Oya. Cyangwa se ugasanga ahembwa premier abandi. Agahembwa. Sareri akaba ari premier mu kiriho muri APR. Eh, ahubwo ibyo ngibyo. Tumva ati umva atari nta guhemba. Ojera ari kubwira Samuel ati niko sari nakoze. Ati turakwizeye kubera ko wowe urahembwa na CAF. Miliyoni ebyiri. Ati gira ikintu murabira. Ntabwo ari make amafaranga. Ubu ngiye kuvuga ishimo mu ruhanga. Ariko rero Imana yarebye ibi. Ujya gusoza. Mbere yuko dutanga igice cya kabiri urambwira nka miliyoni ebyiri wabigize. Yarebye ibona bimwe ko bizaguruka ibica amababa. Ibaza uburyo wishimye mu ruhara ari ay'abantu. Oya dutanga igice cya kabiri urambwira ati nka miliyoni ebyiri umuntu azigenza ati. Nze kukubaza. Oya ndakubaza nkawe. Abantu bahembwa nka miliyoni ebyiri bazigenza bati. Ubwo nizingeraho nzaguha igitekerezo. Bitabera nka mugore wo mu ngunguru wifuje bugacya byose n'ibyo yifuza. Ndaba niyo wagabanya ukagabanya ntagwayo Sebato Nicolas umunyezamu navuga ngo mwiza muri ino minsi ko hari byinshi yafashe ikipe ya ariko ekipe bahuye abakinnyi baruta izamu bose baba barimo kumuviza muri plafon bashaka kumucungira kumutsinda mu mupira igana hejuru ko bazi ko hasi ari fo ariko kujya kumushakisha muri plafon kenshi arinanirwa Kayumba Soter umuturage w'igahanga ukinira ibutare ibintu bikomeye cyane Sebato Nicolas atuye iburasirazuba agakorera mu majyepfo Rwanda umusa kwa mu mujyi wa Kigali kugira ngo ajye mu kazi umupira yambuka Nyabarongo inshuro ebyiri oya ntabwo indabo ahubwo abayivuyeho ava kuri Nyabarongo kugira ngo nakagera mbura ngo kugira ngo nakagera nuko nikajya kuzura ikibazo nahuzuye ahuzuye umunsi huzuye ntabwo wagiye mu kazi ariko bita ibyoha ahita foto ifoto akayohereza abakoresha avuga ati hehe n'inzira ubona ko mukuru yazamuye buroke yayo bazamutse barimo barakinira mu gice cy'ikipe ya Rayon Sports ariko birumvikana barimo bajya gushaka impinduka Kanamugire Roger wasimbuye Ngendahimana Eric ikipe ya mukuru ya Victory Sports byo bagomba gukora iyo bwabaga kugira ngo bajye gushakisha iriho ni kosa Kanabyira amaze gukora akaba ari kufura ikipe ya mukuru wa Victory Sport ikipe ya mukuru wa Victory Sport rero ni Bwana Perezida w'ikipe ya Rayon Sport Uwayezu Jean Fidel Uwayezu Jean Fidel natwe tukaba twicaranye wavugaga bandika wavugaga ngo wowe urandika hari urupapuro wakubonanye nivugira kuri ruhande rwawe eh mukanya baze kumfasha kuko umusportif rero honorable makuza nawe utajya ubura muri stade yari musanze ubwo ikipe ya Rayon ya Kiyovu Sport ya yishimye cyane yaharuraga inzira y'uko igikombe gishoboka itsinda ikipe ya Musanze igitego kimwe ku busa umwe mu bapapa bari bishimye cyane muri stade ubworoherane ariko hakaba hari n'amahirwe ko amagaju ashobora kuzamuka amagaju yazamuka ugaza abafite hombi
ako bara mahirwe cyane kuko iyo babaye hamwe hari ibintu bishimana kandi umuntu agomba kugira abafana b'ikipe ya Namukura ubundi ugomba hari ibintu bibiri umuntu agira ikipe kuri urwo igihugu afana akandi ikipe muri karitsi eka turebe ariko umupira Homoro vetsa nyabaza kushira ku mutwe uko niba ari uwo mu bufundo kavuke mu bufundo ngo ni uwamagaje ariko kuri urwo igihugu akaba ashobora gufana ikipe ya mu gikombe Ahona ko abareyo babukereye umunsi yuzuye VIP yuzuye kabisa kuko ntekereje ko ifoto y'uno munsi weza Infantino yakemera ko ikintu stadio bakiri ari ukuri cyane cyane uburyo hongera uburyo bwaho aba VIP cyangwa se abatajya bishimira igitego kubona muri VIP bahita barishima ko bishima barese mukanyuraza kureba aza wari wababona se bicaye ko wabyemeza kabisa no ko mu byukuri VIP iruzuye irimo Hanga ngo nabashita faranga bahicara gusa. Umupira mwiza kwa ariko Akizimana Zubereta ubroka. Kana mugire Roger. Jacques Mojera. Ojera kwa Mucho Didier. Ojera. Oje. Ojera ariko umupira. Urezwa na Mukura Victor Sport iri kuza kwinjira mu rugo. Umuko ne umukunga yemabwa ati nutamwandi kuri ya zahituta. Ari na kiruhande rwabo hari umutoza Jimmy Mulisa. Legends umupira maguru mu Rwanda na Jean Butoyi Legend mitangaza makuru eba legends bicana cyane ati no aba Mauro Vensaga ntago byumva ati akira umuhondo kuko bimaze kuba kenshi Vensari kumubwira ati nyamara ariko ni rimwe gusa mbikoze mukanya yakosa akoreye onana nibyo nikosa kuko ateshe equilibrio onana Ivuye mo rero ikosa Amoro pensa no hano arabajyanye bose koko ahere kuri ruvumba agera kwa onana ati reka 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 nta kintu akoze Mungu wani nyamirambo ahisa mubwira ati n'inshuro ebyiri ntago nshobora kukubabarira kufura rero ndabona ruvumbu osaruwe na mitima Isaac ariko angaha ndi kwa ruvumbu kuko uburyo atera amashoti aremereye akure indi muri position za gusa oyobuze kuba bigize igiye ku ruhande Eritier Ruvumbu se bato ni kurasa rufata rita mugoye cyane. Gato. Pero agire hasi. Aho kugira ngo agatere mu cyobwa ari kugaherekanya. Ikipe ya Mukura Victory Sport ikosa bari gukora muri iyi minota baragera barajya kwinjira. Mu rubuga rwa Mahina mbere ko binjira mu rugo rwa Mahina bari mu kibuga cyabo bagatakaza cyane balo. Eka turebe iradukunda Eri agaruka mu pira. Akizimana Zuber. Zuber. Zuber mukogotya. Muko Muko gotya mugurya uruka mu kibuga gati kwa giza cyane umusore ntarindwaye Mable ntabwo izina rya football ariko no mu kibuga harimo ikintu ntarindwa ntarindwa rya football ariko akantu kawe goals kazakora abantu cyane ndaza kubaza abavandi mu miferwa fubandi ruhande bati iryo tegeko mwaza ritanze mu nteko rusange bakarikuraho kuko igitego cyo hanze ubundi hanze ni mwishamba oya ku kibuga kitari cyamba ubu abantu ubona ko ifatse ndakishimiye no stade mu byuko yuko uburyano bicaye isa neza uri kwa mbere ukuntu bicaraga ubwitse inyuma akaba atareba gusa burya vipera vive piano yarahindutse byatangiye vive piba hasi ariko yagiye hejuru kubera ko yakantu bongeyeho cyane ariko nabo bareba neza cyane ariko ubu ntabwo umuvipa mureba bamureba Uziko VIP abari wewe nari kucata ni kuri ariko business ikuya neza umuntu ari kubara ari kwinjira cha guteramo code VIP imana nta muntu ugomba kubahari uko bara mu ishuri ngo VIP yari yanime mu ngundi inyuma se inyuma mu ngundi oya ari abagano bakubagana mukimuka umwaka witangira ugomba kwagezeho mbere kwetu fatiranye Heko ina wagwabizi bati uri amuntu umufatanye intebe yagukuramo yokotse. Osaruwe. Ndi ni Osaruwe. Mukogorje ati nta kintu ni kimwe nigeze nkora. Mukogorje ati nta kintu nigeze nkora. Umukino mu byukuri Barambuka bagaruka ariko mu byukuri ntago bashyira baro hasi ngo bakine. Oya iriya view kune nziza umujyi wa Kigali nyuma stadium yuzuye apana stadium yambaye ubusa. Didier Junior Mucho Didier passe na cyane kwa Itiru Vumbo Ruvumbo Itiru Vumbo ari ndukije ajya mu musoye Ruvumbo Ruvumbo excellent cyane kwa Onana ariko Kayumba Sotela itasoka neza cyane Kayumba Sotela itasoka umupira ukuraho
Kanamugire Roger kwa Kanije Rueri eri atanga umupira ariko umupira agomba kujya kogera umupira wazagomba kujya kogera kuko nana nakwe muri position za gukinisha umupira numutwe teko imbeza muri ya Sebato Nicolas minota 33 irashize kugeza umuntu avuga ko match reequilibre ariko Rayon Sports imera sigasira ibyagezweho nibyo irasigasira ibyagezweho ariko kandi nani kirukansa cyane ubwo rero n'uburyo ikipe ya Rayon Sports mukanya bari babonye umupira wona nashaka kushyira ku mutwe onani yawe reko gire ufate neza cyane ubundi yo jawe nagukoreye amazi no gukurikira umupira va kuri box imwe okay tujye kwindi box ubona ko ariko ikibazo mukura Victory Sport wagyango bayihaye gasapo kwinjira muri box ikipe ya Rayon Sport kuko baraza bakisira Simba hanze y'urubuga rwa Mayina ariko ntibinjireyo kandi niho hantu bakeneye mukura wundi yarizwe ibikombe bya Supanet na Zaki iza gutwaye cy'amahoro cya 2018 Iminota 33 y'umukino. Tubibutse ko ari umukino wo kwishyura igikombe cy'amahoro 2023. Ogera ahita atakaza umupira kwa Mico Juste wakina ikipe ya Lyon Sport kudafitemo navuga ngo uwamaze icyo yakozemo none ntabwo yakibuka. Abahita batanga umupira muremure kwa uyu musore kwa Hakizimana Zuber. Zuber ariko nta muntu umwe ari muri sifase reba bakinnyi babiri bamukura bose kandi bagiye mu ruhande rwa majyaruguru ya sifase majyaruguru bayajugunye abakinnyi umunani bose b'ikipe yamukura Victory Sport bari gukinira hanze yo kwinjira mu rubuga rw'ikipe ya Rayon Sport by'ukuri ntabwo byatanga umusaruro nyamara ariko niba bari ku gitutu byo gushaka igitego ndetse bakiyongeza n'ikindi ubundi ikipe yamukura Victory Sport izahora yicuza gutsinda ibitego bibiri ikaza kugishyirwa bagashyiramo igitego cya gatatu turebe hariya ikarita y'umuhondo kuri Onana diving Onana ari karagari nako umutoza Lotif yari amaze gupfuka mahasi avuga ati manangiye penalty bagiye kuntera ariko uwikunda Samuel International ati namaze kubona kare ati genda hembwa rero Onana ntabwo ugeze wamukoraho urebye amashusho y'umupira wuvuye kwa Ogela ugera mu rubuga rwa Mahina ahubwo Onana mana y'ikibazo Onana yari ari imbere neza Samuel Samuel aramubwira ati ntuzambeshe buri munsi bagomba kunkota ngo nakosa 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 kukwanga ebyiri ni nyinshi wa mugani ntangiye kubyemera wazumbishe wa muntu ndarangiza make nyizibazaho ubu ubaye bamuha imbere hano abari transport oya ubanga oya ahubwo azabyeferwa kuko atarakeneye ahubwo bagiye ikintu bakoresha nabanga ijana murindi usimbuza rero ku ikipe ya Mukura hinjiramo nimero gatandatu ni Singizwe Christian ibintu navuga ngo byihuse kuko nta nubwo umutoza Loft ategereje ko haza kuba iminota y'inyongera cyangwa ikice cya mbere kirangira Katurebe bwo hendura umupira ariko corner ikipe ya Mukura corner ya mbere Mukura Victory Sport baratakaza ballon kandi ahantu hadakenewe yaba ari imbere y'urubuga rwabo ndetse banagera n'imbere ya surface y'ikipe ya Rayon Sport mu kibuga rero hakaba hasohotsemo nimero 11 Hakizimana Zuber akaba ari we umaze gusimburwa mu kanya gato na nimero 6 ni Singizwe Christian gusa nabonaga ari umukinnyi uri kujya kugerageza muri offensive akaba mwiza ariko mukuru wa Victory Sport bashatse bakomeza iyi gahunda batangiye ariko urabona abakinnyi bamukuru aricyo batwaye ni ukuzajya bongeramo umukinnyi umeze nka mukogotya cyane bakagenda bakora retusha ariko bakazamura abantu bakinnyi babo amakuru mfite hari abari kugwa hano hari abazagenda bagomba kuvamo ariko ni inyungu ku ikipe ya Mukura Victory Sport ijambo ni ryawe nyakubahwa Kigali Pele Stadium Stade Nshya ngo ni KPS hey KPS ikipe ya mbere hakiriwe rero ni ikipe ya APR FC ku bitego bibiri kuri kimwe na kimwe cyanzwe
cyo gitego azakiretse azagisibye mu bitekerezo byawe ko ari umusifuzi yakoze ariko umusifuzi bamuhembye bakamuhemba miliyoni 200 ntabwo akora mu kusa nkari ko hari gihe umuntu watahagaze neza ko mu maso haca makanda ya kamuru turi net ese samara zambara bari sa mu maso ni mazima utoza loft ukipe ya mukura utoza utuje Bona ko ntabwo ari bya bringi bringi ntabwo atemesha wenda abantu baze kutwereka kanya Oscar aze kudushakira ipantaro y'umutoza wa mukura ni ipantaro y'umutoza wa Rayon Sport ureto ni tandukaniro ha umwe ni umusape ndino muvandimwe ni mukazi oya muze yajaje mukazi cyane urebe aratema aracyari mu minsi kugiye kujya nanye ntemesha sore ubuse ngiye gucira wa mugani ubona shaje eh urasanga umusaza Rotif nawe Cera sore bwarabwe joins. Oya. Nge nemera ko umuntu asa arabusazana ubusirimo. Tutegereza ari ngingo. Aha, cyane. Lakina ni zari ko Osarwe te interceptura umupira. Ikosa kuri mukogo cyeta ahabwe kete y'umondo. Makete yamaze kurumbuka muri mukura, ko amaze kuba biri kugeza. Yako mukogo cyangwa buri nkiri ya fota bayikoreje. Ni fota bet kabisa. Balon nta kintu ubundi yandaga kwimaza, balon imaze gufatwa. Na osalwe ubu mu byukuri ayayayaye none ikibazo nuko ntagari nta nubwo ye ballon offensive sibyo ni kukubwira ngo akoze ballon yasubiraga kwa Adolf ahubwo ageza amahirwe atabaye events uri kubona ko atabaye events ahubwo arimo guhabwa irya karita y'umuntu ikaba iya kabiri none bayihaye ritatu ntabwo bayihaye mukogota kuko mukogota yari kuba arenganye we yari imbere undi ari inyuma ritatu rero akaba ari we Wawe yare karita y'umuhondo ogera bati fata ballon winjire wambonye reka dutangiye kugashati reba gashati yatemesheje Oscar ni adufasha agenda amanura gato urebe amanuka ugere hasi ubona no muri stade byiza cyane abariyo rwose niba hagati yariyo namukura n'umwe bari gufana cyangwa yaje kureba match oya n'ese match saba bari gukina oya hari igihe hari igihe ukunda kureba umupira w'amaguru ukaza kuri stade tu osaluwe apfusha ubusa umupira hari ikintu kimwe rero cyangwa umupira ugera ahantu uzarebe reba ubona mupfandi we ntabwo yigeza kuri ikwe ikwe mu iduka ntabwo yigeza atemesha atariko ibi ni ibiki arabaza umusifuzi wa kane solo ati ibi ni ibiki murimo murankorera ati ko ahembwa ko ahembwa n'utanu isigaye rero kugira ngo Nibyo habamorovensa bisaba kuza kwaza gutuza kuko noko n'umusifuzi w'umunyamwuga ubu ni gutera tubyita umusifuzi w'umwuga wikunda Samuel arimo yabwiye ngo ati koko ko ari wowe muri kano gatsi kafu yahisemo mu by'ukuri Sebato Nicolas Sebato umwe mu bazamu beza dufite muri shampiyona Se bwato Nicolas nico jiste na waraza kureba aba maono na wakegera ari nako umutoza Rotif ari kuganiriza abari kuri bande tush mu gihe Marmina gari kemeri byo amukoreye ruvu Ati koko ibi ni biki muri kudukora ariko ati burya football is fair play Geste nza cyane tseru vumo Football ni fair play KPS ariko irangi ntago ari ryiza uretse bombo ngo uretse bombo ngo irangi ngo ntago rihagije ariko waza waza nta muntu udakunda inzu ziteye irangi ryiza hari umuvandimwe ubonye irangi arisenze ni mu papa ariko nta muntu udakunda ibintu bisa neza pe niyo mpamvu buriya hari isomo ryitwa esthetique muri estetike buriya niho bahanga ujya kumva ukuntu ahita ngo ba Leonardo da Vinci n'abatariyani wawe kera nubwo ibintu byiza bakoze bikibukwa amarangi ahabwa icyubahiro rebe Tresor Amoro Vesa umupira kwa Nisinzwe Christian Ngirimana Alexi defense ifitemo abasore babiri bavuga ngo bafite experience Tresor nzakenda agapira arahugarura umupira nibyo ntabwo warenze akina ariko ntiwamukundira Hakizimana Zobert
batumpera no guteka imbere za murya Seba to Nicolas Oh Girimana Alex aricaye umutoza Rolf tutari kumva ibintu biri kuba Girimana aba bakinyi bakuri yicaye ubundi yagira ikibazo ko urabona na ne umutsi w'inyuma Ariko batitaye kuzuba rihari barahari Ariko wabona ko abasima bakusemo tutu turi nete Boss cyane Boss abantu babitegurira urugamba Iminota 43 y'igice cya mbere Hano kuri KPS Stadium Ubusa kubusa Ariko tubusa ko ari umukino wo kwishyura ku mukino ubanza Ikipe ya Rayon Sports majyepfo y'u Rwanda yatsinda ibitego bitatu ku bitego biri by'ikipe ya Mukura Victory Sport Gironi ikosa rimaze gukorerwa kuri Hakizimana Zuber havuyemo Trezo umuntu basimbuje ntarirwa Aimable umva ni mukura bashyizeho na gatambaro kwa kundi uva mu rugo uvuga uti ngiye ngiye guhangana n'izo cyane ibiganiro ra ubundi cyo umupira uhuza abantu cyane akaba rero mu kanya twavuga ko gusimbuza kwawe kwa mukura havuyemo ntarirwa Aimable bijamo ni singwe Christian ni avuga ko ni remplacement poste par poste mu kibuga gaki kana mugire hoje hoje atanga umupira muri mara shaka onana onana ariko eta sinyiwe onana ariko seba to nicolas umupira ufataniza pira mwiza cyane wa francais cyo vuga bagiye gushaka ari kano pose uburyo ari ikipe ya Rayon Sports ibonye onana nyuma yaho abamaro vensa rasimbutse afata ubusa onana ahita hindukira ashaka gutungura umuzamu sebwato ariko umupira arawufata neza cyane Mukura Victory Sport ko mbona ikina iki gice cya mbere mu by'ukuri usibye iminota ya mbere kugeza muri iyi minota ntabwo hari agacu gashobora kugusha imvura abahaye ibitego biri ku buryo basezerera ikipe ya Rayon Sport ngo abafana ba Kiyovu Sport ngo bakumbuye Rayon Sport ngo niyo mpamvu bashaka bahimba basenga ngo umwaki igende gutya Juvenal yaravuze ati message ntanga cyangwa ni kiki gituma abayovu bizera ati message ntanga ndashaka Rayon Sport ku mukino wa nyuma ati kandi nyicira muri intebe Rayon Sport ntizigera itsinda gusa akaba nawe ubwa ati kugira ngo wishyuhe ni uko wagiye Clasico ariko hari kandi hari hano mu Rwanda tugira Clasico tukagira na Classique Classique ni Rayon Sport na Kiyovu Clasico ni apel na Rayon Sport reka turebe onana onana iko tam bloka muri Vincent Mwiza umusore wasoje muri Yerika niba ndibuka neza ubwo ari mu ikipe ya Kiyovu Sport ngo muri make axe ya Mukura Victory Sport ni indi oya biteye ubwoba kuko triangle Girimana Alexis Sote na Mauro Vincent na Marisa Sekusi atara ya Ferguson Ferguson go ariko ayayayayayaya aragerageza Micho Juste Micho Juste agerageza imbere za mu ikipe ya Rayon Sport ku munota 45 ariko ni byamukundira mu buryo ikipe ya Mukura Victory Sport yaribonye mu minota y'inyongera Micho aramanuka ryama hasi ariko umupira uca ku ruhande gato Micho yabuze ko yatanze ubutumwa yuko ndacyahari nubwo ntatinze ko ndacyahari mubyukuri yari muri posisiyo nziza ahubwo ikibazo yabaye nk'aho yatinze ku buryo atashyize ku mupira umupira aruvuye kwa Mukogotya haba amahoro hanyuma rwatu byashatse gutera umupira arawuhusha ariko usanga hari akantu rwatu byakozeho niko kisha ibintu byose hari akantu gato cyane navuga ngo bahise kakica trajeto wari umupira murasa gukozeho cyane ariko ari koroneri yaba yakozeho ari kuba koroneri ko uburyo mbibonye nyine kumva kumasa atajyamo miliyoni ebyiri ni ikibazo kashyiramo turine tuhasanga yo hano turi mu minota rero ine y'inyongera y'igice cya mbere kugira ngo hano kuri stade Kigali Pele Stadium igice cya mbere kirangire tubibutsa ko ku munsi w'ejo azakinwa undi mukino wa kimwe cya kabiri kirangiza Kiyovu Sport APR avantage Kiyovu Sport cyo hanze ariko iyo abari EFA Champions League byawe ari ubusa ariko hari icyo wambwiye kare reka turebe basubiza kwa Kanamugire Roger
hari umusore twa Pascal muri Rayon Sport amwibuka umusore muto muto waje gama gatanga spectacle nkinege kwa ngo naze ariko ni uko kwa ngaha ngaha abagabo ngaha abagabo wabari muri tour time gusa dabaye nkabitatu kubusa zamunze gukora spectacle muzamu umutoza w'umukuru ufite geste nyinshi cyane ubona ko kugeza ngo ataranyurwa bashobora ko ibyo gusaba abakinnyi batari byo bari gutanga Ruvumbu ariko ahita yintercepta neza cyane Zuber Ruvumbu Ruvumbu umupira mwiza kwa Onana Onana itamo gusinya kwa Osalue Ruvumbu Osa umupira muremure ashaka mucyo corner ikipe ya Rayon Sport corner etsina tujyana mu karuhuko k'igice cya mbere k'iminota yarangiye ari nako umutoza w'ikipe ya Bukura Victory Sport umva ibiri kumubaho uburyo ikipe ya Rayon Sport iwanye mu kanya gato mucyo ateye umupira bawushyira muri corner gukorera ari nako icyo cya mbere cy'umukino kirangiye bajya kuruka Samuel yambaye rinete neza ko agiye kujya akina na rinete nk'umunyamwuga kuko hari rinete ziba zigaragara zitagaragara ubusa ku busa rero igice cya mbere hano kuri KPS Stadium Rayon Sport ubusa mukura ubusa ariko tubuze ko ari umukino wo kwishyura kubanza byabaye ibitego bitatu bya Rayon Sport kuri bibiri by'ikipe ya Mukura Victory Sport guko rero uko bagiye kuruka nta wigeze areba mu izamu ry'undi umutoza Lotif yegera abasifuza ati uburyo mwasifuriye ntabwo nigeze nyurwa nabyo nuko gotya nawe arasenga ati Imana umfashe mu gice cya kabiri ubangabize reka rero natwe dufate akuko tuze kugaruka mu gice cya kabiri cy'uyu mukino hano kuri Kigali Thank you.
Kigali Pele Stadium ni kimwe cy'akabiri cy'igikombe cy'amahoro akaba ari mukura n'ikipe ya Lyon Sport. Nubusa kubusa ariko ikipe ya Lyon Sport ifite avantage yakuye mu karere ka Huye k'ibitego bitatu kuri bibiri ku mukino wabiri mu karere ka Huye ku munsi wo kwa gatatu. Ikaze rero nize kumwikembere ya screen zanyu kuri Magic Sport TV tugiye kureba niba iminota 45 twayisengera ikaba yabonekamo nibura igitego akagira abataha bishimiye ko bas babonye icundura zinganyiga miza murya Sebato Nicolas wa mukura cyangwa se Adolphe Hakizimana wa ikipe ya Lyon Sport. Ibyo rero gutegereje kureba niba ikipe ya mukura hari ubutumwa bwabutanzwe n'umutoza wabo buryo bashobora kuba icyo bahindura cyane cyane ko ku mukino ubanza ikipe ya Lyon Sport yatanze ubutumwa bwatumye minota 45 bakamo ibitego bitatu nibura minota 15 ihuye hajyagamo igitego mu gice cya kabiri. Nibyo mu gice cya kabiri dutegereje kuza kureba niba hari impinduka burya ikiza n'abakozi b'umupira amaguru kuri stade no kugira ngo baze guhaguruka bakomeye mu mashyi ndetse banishime. Iyo rero birangiye ari ubusa kubusa nta na kimwe n'abaganira bo bafite icyo baza kuganiraho busabije kurangira gutya bari avantage ku ikipe ya Lyon Sport kuko yahita yinjira ku mukino wa nyuma uzaba ku itariki ya gatatu z'ukwezi gutaha ugakirirwa kuri stade mpuzamahanga ya Huye. Ubwo rero ni ukuza kureba ese igice cya kabiri maye gihishe iki gusa tubibutsa ko twagiye gusoza igice cya mbere ikipe ya Lyon Sport n'ubundi isatira cyane imbere y'izamu ry'ikipe Yamukura Victory Sport ari nako ikipe Yamukura Victory Sport mukanyizi nakora impinduka Irimana Alexis byari ngombwa ko igice cya mbere kijya kurangira unaga ko byashoboka ko bamuha ikarita ya kabiri y'umuhondo umutoza ubibaza neza kugira ngo abone ikarita y'umutuku bakine batuzuye ibyo izakora impinduka hakiri kare ndetse abandi bakaba bakomeye ko bajya kuruhuka twabonye Irimana Alexis nko ku munota wa 40 waje kuguma hasi ogera cyane neza hariya kwa osaluwe agaro umupira kwa ruvumbo umupira ositaro na gatsinsino gize cyane ku ikipe ya mukura reka turebe niba icyo babyaza umusaruro ubundi buryo cyane cyane hariya musore ni zuber mukoko cyareba izamu ariko adolphe umupira ati habayeho kurarira nibyo gusa mukoko cye yamaze kwitakuma ndetse yamaze no kwitaba mu izamu na nimero 77 umusore w'ibigango wari ushatse gutungura umuzamu Adolphe ariko ikipe ya mukuru si ifite amanimero aremereye mu Rwanda 77 80 85 ariko nka buriya Girimana baratekereje kwambara 80 angira haba amahoro haba amahoro Vincent gute kwambara 80 ariko harya reka ndebe Ronaldinho ava muri Barcelona Suwese yambara agize mu Butaliyani 80 ari ni Francis cyane igihe ubwo turi hano mu Rwanda musimu cyane uheruka iki gikombe ari kumwe n'ikipe ya Mukura Victory Sport hari ni Francis nawe ugomba gusova umwaka w'imikino nibura agatwaramo kimwe mu bikombe bikinirwa hano mu Rwanda urabizi ko mu minsi ishize abafana b'ikipe ya Lyon Sport bavugaga ko bifuza ko yava muri ekipe yabo reka turebe hariya oya iradukunda eritatu ugejeje kureba niba yashyira umupira mu moso ariko ntibyakunda umupira ntabwo umukunde mu gihe mu moso akinnye umupira nk'uri kudegaja wagira ngo yakizaga nk'izamu ntabwo yerekezaga umupira mu izamu nibyo navugaga rero ni urabizi ko mu minsi ishize yaba hari ingingo Francis yaba umuyobozi w'ikipe ya Lyon Sport ni bamwe abafana b'ikipe ya Lyon Sport bamaze iminsi bashyiraho igitutu bavuga bati hari ingingo nagende ariko icyo mbakundira hatsinze barongera bakamugarukaho bashatse ko agenda abatsindira apeli ibyo biri bagirana gorira ya Musa imufungiraho Feri na Jean Fidel bati ibi na Ruvumba ariko umupira ugeze hejuru kona Musa afatanyije n'Imena bahagaritse Lyon Sport bayikora mu gikombe kona rero ikipe ya Lyon Sport ku munota 49 bivuze ngo twinjiye hafi y'umunota wa gatanu w'umukino uburyo Etienne Ruvumbu yaragerageje ariko umupira washyira muri corner ariko kugeza ubu uyu munsi imipira y'imiterekano kugeza kuri uyu munota ntakintu iri kumara ndetse navuga ko iri kugira na Ogera ntabwo yayimpakitiye mu kibuga turebo na wa mukinnyi wihuta aho umukinnyi uhabwa imipira muri vide afahamiya rofuti rutifu ntabwo abyemera ibintu biri kubaho
Cyako sabana ko mbona batoje ibintu byose nkabwira ibyo bagomba kubigenza. Reka turebe ari aja muri surface ariko Kayumba Sterre bagaruka ku isoko sari ya kureko kuri ona. Ku France cyane. Ku France ya Ruvumbo. Hano ni heza kuri Ruvumbo. Andrea Onana. Ochiri no hasi. Ku France ekipe ya Rayon Sport. Kanina jamu. Araja mwegera. Aba mauro vensati haguruka undi nati na kibazo ukanya kamera nijya kuri sa mu bwe mu bwe andi makuru ko musifuzi w'umunyamwuga sa mu namo kansanga sa musifuzi w'umunyamwuga moza mahanga eh musifuzi moza mu mpa musifuzi moza mahanga w'umunyamwuga ari nako sebo atabwiye ati muhangarare hari yanange ndaza kwirwariza handi urano uburyo akoreyemo ikosa Amor Ofensa. Ciao. Ne vom ocupa Amor Ofensa. Zau în inglesa ma de cus. Ocolo burjo. Ia cum a găsit lucrurile de când am risipat. Ateliul are aici o murcuta. O saluie Mundi cyo rije kibazo gikome byanditwavugaga tuti kuki bambuka bakajya kwifashisha ama video abo hanze Uko Rayon Sport navuga ko yarebye neze ati uyaratugwa ari muri Bugesera nazi hano barebaganije uruba reba ucyoshye niyo byora Ikibazo bajya kumubaha nabo bari babizi ko afite buto Oya ati turamubahaye Aho ngaho hari ukuntu kuri igicuruzwa bakayishyira muri muri box packaging nziza wagira muri basanga ntage cyagicuruzwa kimeze nka package Onana, Nagubis, Akinaria Machugati Kwakana Mugevoje, Aitakas Mupira, Kizakanakunum Solini, Micho Justin. Ariko, abayovu bafite icyizere. Kukanya media ya rimambwira ati twebwe dukumbuye Rayon Sport niyo dushaka kumukina. Ya urumva niyo bamaze iminsi batsinda. Eh, niyo yoroshye mu ekipe yose ari mu kimwe cy'akabiri. Kuko barangije kumukina heruka. Niyo yoroshye mu ekipe ari mu kimwe cy'akabiri. Ariko ntabwo yoroshye kwa Rayon Sport, yoroshye kwa Rayon Sport cyofu. Ya classique. Murugo natugira classique na classique. Classique ni indi izwi n'abantu muri za 77. Mungu wanje bone. Nikura bamese. Eh? Ariko waza je umbaye prezent equipe na equipe ya bad boy. Rimwe nka tukabyuka tuzi ko tujye gukina ngasanga nta numuhari. Basara bad boy. Shamwakinanye muri champion. Nashaka Mario Balotelli harimo umuvandimwe wakinaga muri Queens Park Rangers. Bakinanye muri champion. Bahate mu Ben Arfa. Ariko ubona kuri aba bad boy bari kumwe bari inshuti bikomeye. Kuko barahuza bafite ikintu kimwe. Ni ukuvuga ngo baravuga bati uyu munsi turashaka prime kuko turayinywera. Ni abarasta. Turayinywera. Ubwo rero abandi mwinjiyemo muri aba kafiri. Ubwo nabinjiye bari winywere rero nta kintu cyatuma utayitaha. Icyamenye ni ukubashakira intego yoroshye kandi yumvikana. Itara amafaranga kuko yagiye kuri ateka amafaranga ubundi ni iki cyiza cyayo akinari umupira mwiza cyane arataka ariko bati umupira niwo uteka imbeza murya Adolphe Hakizimana urabona niwo saluwe urwanya kuri ekipe ye waw byaravuga ati ndemera nshyiraho n'amaboko ariko murebe cyiza cyane ariko cyacyo mu gice cyo kiryo kwirira mu mupira ngo kiranga umuntu aba yisanzuye akore bajya biyambarira nka baje ku mucanga Jansport za kore utumaye Robomo Robomo na Eseno Eseno kwa Onana Onana hanweza ukavinga Onana ariko kwa Sebo Ato Nicolas Onana warugerageje ariko Onana sinzi mba bari gushaka ko akora action kugerageje mu izamu Hari amaze gucenga yagombaga guhita asanusubiza muri deuxième poton. Ubundi abandi bakirwariza ariko ashaka gucenga ngo agiye kwitsinda. Kiza cyane penza cyane ari kwa Zober. Zober. Si sina rya football ko mu kibuga ari mu mupira. Mico Jise ariko asanga Mico Jino. Yenzu Muzuberi. Una interesse kuri Premier League se passe. Muri deuxième division bicaga bigacika. Yego Zober muri Premier League. Kera Kika muri kaminuza kapiteni wa kaminuza yitwaga Berkimas. Nova muri kaminuza kapiteni yitwaga Berkimas. Abantu bakaba tike ba Berkimas ngo muri Premier League yabaye akina mu ekipe. Ngo muri Queens Park Rangers. Oya nagwe joka.
ari cyade kwa Tirvumbo uprete cyade kwa Ogera abari bakuma mashi Ogera Ogera acha mucho dioji na sabaria Junior ari ko sebuato ari poza sebuato sebuato mpira na ufata neza cyane sebuato gize timing nziza kuko eka turebe hano barasubiza kwa bukogo cyariko Adolphe na rasoka urona no ni box box Protection siza cyane. Ubu ni bwa buryo atanga umupira. Ariko sebote cyafata neza cyane nubundi. Ikipe ya Rayon Sports yo. Menya tugeze mu minota kwirekura. Tugeze mu minota kwirekura. Kuri stade ya Jamana Ambiance. Tugeze ha no numva ko bare yo. Akambi atsikazamuka. Hakurya ingoma. Ubanza ryazi baryegize yamaze gufata mukoko kibara mugaruteho ariko yita ukuro cyane rwatu bya buduka captain captain rwatu bya yita yepozaria mu maso ya n'umusifuzi umwuga Samuel avuga ko nta kintu kigeze kiba ati mukomeze mukine ari na kumurindo wabara na uzamuka Junior kwa ariko umupira ni wagira kuri mucyo Junior uvuye kwa Itseru Vumbu El cervo, mumwanya spectacle tatanga kuri gorira, numwanya kwiruka ko bareyo. Spectacle ariko birasaba ko uza gusurviving angana umuntu ufite igihaha. Ukurabye uburyo na Robert ari miratinda irava mwiza mukinjira muri ndizamu. Uda fite imyitozo na rahita garagara. Mupiroza kwa iraduko eritatu, tatu bamukoreye kosa cyane ikuzwe na Kanjurueri. Ati ni ku fry chipe ya mukura Victory Sport. Nijyo nakubwiraga rero. Super yavuye mu ikipe ya Vision ajya mu ikipe ya Mukura Victory Sport. Avuga ni Jenzi Zuberi twiganye abica bigacika muri Inter Sport no muri Tazium Division. Ariko nyine ndenda makubiye ko Zuberi ntabwo ndizi muri football utagenda kwazi muri ikipe ya Premier League. Muri Liga se cya Champions League. Ndavuga ko Captain Berkimas. Aba no yati. Berkimas yajya muri Queens Park Rangers. Iyo ngiye abafana amane ntago bayemera kubera ko yatunyura twa igikombe. Ungo mayasa cyane kuko yari amaze gukiba ahita seze bahita hamukomeje cyane Trezor Boza Trezor iyo buramasa reba mu izamu rya Adolphe utarakura krinishiti ese krinishiti ya Adolphe uyu munsi arayibara Trezor ariko krinishiti aracyayigumyeho mu maso y'umutoza ekipe y'ukwero Saros Minota mu byukuri urabona ko n'umutoza Notif nago yemera uburyo bahisemo gukina kuri ya mupira agombaga kukaraga ku mitwe ariko ashaka guhita witerera direct ngo ujye mu izamu rya Adolphe Mitima Isaac Osarue Rafael ariko Rafael ryo ni rya football kuko tuzi Rafael Van der Vaart dufite Rafael Varane ubundi kuki tutamumenyera hano rikazakwira Nese ko byatanye aya mazina yakorewe bayazanye umuntu y'abatagatifu arakina hariya SNU kwa Etero Vumbo Onana Gitrio ya Rayon Sport eko ange yo gusotiranga bagora kwa Mucyo Junior tuza Junior atanga umupira muremure mubi Junior ari hano yagombaga gutuza kuko ari wenyine agafunga baro kugira ngo aze gutanga neza atekereza Deje Pota ko nabwo agitumbagiza ako nubundi bari bawutakaje barifatira mukuru wa Victory Sport tatu Mircho Justin Christian atanga umupira muremure ku ruhande rw'ibumoso Mircho umenya bitazamusaba se zimwe gusa kugaruka Kigali dore mu Mircho Justin agasubiza inyuma kwa Amorovesa ariko precipitation cyane hano kuri Iradukunda Eritatu pirukoka kwa Osam Rezo Haba Moro Vensa Tatu Mwere yuko nwomu se yitwa Eritatu Asa nwomu yitwa Mawombi Mwate mwikipi ya Chiyoku Sport Eba Mukogorja Mukogorja Riko Adolphe Akarja Yuko Kinchiti Ya Nago Nauga Vyumva Adolphe Akarja Kumu Pira Ita Ufata uburyo byari bigenze mukogorsha atanga baro ariko kana mugeroje abaye nkuje na mugutera
urebe kamugero jaba ihuje na mu gutera bituma umupira wa rita tutagira imbaraga nyinshi Adolphe acyaryamye kuri clean sheet Adolphe cyagara ku mpira rufata neza cyane imikino ibaye itanu ikipe ya Lyon Sport na clean sheet ariko clean sheet rwatsinaga igitego kimwe kubusa hajemo za Rwamagana zera isuzugura hazamo amakipe nka za Mukura yamaze kuzamura block hasigaye minota 30 yo kwizera kuri Mukura n'abanyehuye ariko pera no teke meza mu gihe Adolphe yakizimana umwe mu bagize mu kipe cy'igihugu bisa kugeza ubundi mbere ya mbere ntwajya Nuari Fiakre uri mu bihebye nubwo ikipe itari mu bihe byayo ngo ndavuga club ye aho niho bigira football akazamo individuality na collectivity muri collectif ayisigari nimbi ariko kwigaragaza ku giti cyawe niba atagira undi uhamagara ukagenda uri wenyine ubushize bafitemo bangahe bayi Kigali muri national mura macyeruka ya Benaimo abantu muri Kigali bangahe uretse Ntwari Fiacre tubanekeza ko ashobora kwa ugikuri nta wundi abafana ba Lyon Sport kangu basabye imbabazi basabye imbabazi abakinnyi babwira ati ibyabaye ntago byari twe ariko murenzi Patrick yinjiramo asimbura Moza Trezor ndavuga ngo gusa imbabazi ni byiza kuko nta udakora ikosa uyu ni mukogo cya Robert rero babona basabye imbabazi bavuze bati sorry aya ni amashyi bazanye iyo twavugaga mu kanya basabye imbabazi avuga ati mu by'ukuri ntabwo ari kuriya nibyo ubwo kugira ngo rero imbabazi zemerwe kuko ibyo Imena na Gatera Musa bakoze bagomba kubyishyura Mukura bakanabyishyura kuri finali ku itariki ya 3 kwa gatandatu nyuma y'imbabazi abafana babahaye nta kindi bakoze bose babwira bati koko imbabazi zanyu turazakiriye tubahe igitego ahita anabikanira nyakira amazi ahita yibika igitego cya mbere cya Androna ku munota 62 abafana bati sorry one team one dream ari nako bose bahita bahagurukira ngakoma mu mashyi bati iki cyakana mushyizemo cyabagishyize iherezo ku nzozi z'ikipe ya Mukura Victory Sport gukina umukino wa nyuma w'igikombe cy'amarota ari cya gatatu kwezi gutaha ati amashyi kuva amagwa itatu y'abakomera ubu ni uburyo rero ikipe Ojere arakina ahereza Andre Wilionana atungura Sebat umupira uri hanze cyane yasifose ati ibintu byose ni mu mutwe ni mu mutwe ni mu mutwe umupira ruturutse kwa Ojere Andre Wilionana na kindi yagombaga gukora tera Sebato Rayon Sport kimwe Mukura ubusa kwiyunga nyako rero hagati ya Rayon Sport n'abafana bayo Leandro na umwe mu bari mu karere ka Huye asaba ko badakoma amashyi nyuma yo kubabwira sorry one team one dream yose birabaye ebe umubyeyi nk'uyu nguyu rigoga wavuye mu rugo akaza agakoma ingoma ye akaba nta byishimo atanye mu by'ukuri nta kindi rero urabona ukuntu yahise yishima nyuma y'igitego cya Leandre Onana Rayon Sport kuri finali y'igikombe cy'amahoro uko ubu ni ibitego bine by'ikipe Rayon Sport ku bitego biri by'ikipe ya Mukura Victory Sport akazi rero gakomeye cyane ku ikipe ya Mukura umuvandimwe ati twabahaye ati ibyishimo ni ukubona ikipe ya Rayon Sport itsinda bavugaga harya Amavubi uheruka gukina Manzi Thierry ari muri AS Kigali yari yagezemo yari akigeramo ntabwo yagezemo yakigeramo harimo Manzi ugwakaza Ntwari Fiacre yango saba nabo ku ikipe itari yavuye mu gikombe cya shampiyona ngo itwari cy'amahoro mu ikipe yavuye mu gikombe cy'amahoro gutwara shampiyona birangira bite birangiye ibuze byose nk'ingatimene ese koko abayovu muracyashaka Rayon Sport ku mukino wa nyuma ese abareyo baraza kuba
itike baza kwisiga ibiye birungo bijyana ku mukino wanyuma ku iteke ya gatatu mu karere ka Huye gatatu z'ukwezi kwa gatatu abareba Ogera ubashobora kwageza igihe cya spectacle Ogera ariko atakaza umupira kwa Kanamugire Roger agaruka vuba kwa Mucyo Junior Mucyo agara umupira ariko usanga nta mukino ikipe ya Rayon Sports akurikiye Mukuri tarakura ya maso ariko leturu ya Mucyo Junior umupira warenga abareba itaho kumera amashyi ubona ko mu by'ukuri imbabazi zakiriwe zatanzwe kandi zakiriwe bisigaye ni ukuza kureba niba Adolphe aza kwirinda izamu rye kuko kugeza ubu clean sheet na Adolphe ntabwo ari ibintu bibiri bikorana ni amazi n'amavuta Mucyo Junior Didier ufite akazi gakomeye kuko ku mwanya we ubona ko batangiye kwa Rayon Sports batangiye guhagurutsa baza kurinda ibyagezweho ikipe y'igihugu ubwo Amavubi muri cyane yabereye muri Cameroon bishobora kuza kuba kuri poste par poste akabasohokamo Kanamugire Roger ntekereza ko akazi ke na experience ke yabikoze Kanamugire Roger akina umupira muri mashaka Musa Eseno ariko muri kuri Musa Eseno ntiyabasha kuwufata Musa Eseno w'i Kampala cyangwa se Zambarara hariya Akizimana Adolphe ugomba kwiyunga n'abafana we asiyamo clean sheet taza kuba bibiri kimwe cyangwa se bitatu kimwe ntacyo byaba bihinduye kuko ikiyo mu bintu bitegerejwe ku ikipe ya Rayon Sports tatu ariko returnza cyane yaganije urweri Osaro amushimira ati nibiri ugomba gukora mitima iza kamusa kutuza ndetse na haji hagurutse iragwa haji Rayon Sports ishobora kuza mu kanya gushyiramo imbaraga zishoboka zose twabonye mu kanya nyende Imana Eric twabonye iragwa haji umwe mu beza mu minsi yashize kijyanye ku mukino uza ikipe ya Rayon Sports na Sunrise umutoza akamugira icyizere cyo giyacenza abakinnyi b'ikipe ya Sunrise bavuye mu gitego ikipe ya Rayon Sports muri ya mikino itandatu yo gutsinda Christian yisigizwe Christian ahitamo gusubiza inyuma Oba Tatu ariko nibyo habaye obstruction habayeho ni Zuber yumuga ko Zuber Tatu aba n'abakandida bo kuva mu cyaro Tatu Zuber aba rwose nakubwira nti ntabwo batinda mu cyaro ni minota rero 61 n'umwe w'umukino hagati y'ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Mukura Victory Sport akaba ari ku fly ikipe ya Mukura Victory Sport bero ese mikino kiza kuko iyo bimukundiye bucejeje umukinyi wa Rayon Sports agakomeza se nako nzi cyane kuri cyo ahungishije amaguru kuko noko byashobora ko yacejeje akana mukinyi ahungishije amaguru kugira ngo kanamugira atamukandagira ahita musimbuka moko go cha Robert moko corner ikipe ya Mukura agerageza uburyo mukogo rya Robert ariko umupira Adolphe ushyira muri kona ubwo ni uburyo mukogo ryatenye Adolphe ariko Adolphe akozaho ukuboko gato ushyira muri kona urabona ko ari no kwikandakanda ibiganza Adolphe ufite iminota 33 yo kureba ko yabona clean sheet sha uyu munsi nyamara iraboneka uyu munsi yayisengeye tu uko muri ino minsi ngo byabiza ngo byaciye muri defense ya Rayon Sports bihasigamo ikintu kibi hari ikintu bita ngo ni rift valley ntabwo kiba ari ntabwo cyo ari inkombe gusa kiba ari ikintu kinini cyane reka turebe niba Adolphe akuramo cyane Musa Eseno muri defense Zuber ariko
corner ndi nyamara bya hano hari umuriro impinduka ebyiri uyu munsi umutoza equipe ya Rayon Sports isemo gukora nizo zatanze ikinyuranyo kuri uyu mukino gukurebya equipe ya Rayon Sports umunsi rejura ushipe ya mukura Victory Sports mukino banza katwaje corner ya mukogotya mukanya Rayon Sports yaza kwitegura gusimbuza Araucha neza umupira nyamara izamurya rifunguye kubwimana Cedric J Paul Adolphe arababaye anano cyangwa kugabanya ka pressure hano ashobora kwanda babaza katurebe gwe wenyine eh no kugabanya kandi ka pressure kugabanya ka pressure uko mu kibuga mu rugo rwa Rayon Sports harimo harimo ikibiriti akabamo na essence no kugabanya pressure arashaka ya clean sheet kuko kugeza ubu ngubu ugiye kureba ugiye kureba kurane rw'ikipe ya Rayon Sports bamaze gutera ikirenge cya mbere ku mukino wa nyuma ubu ni ibitego bine kuri bibiri kandi bitatu babitsindiye hanze ubona ko yahise ahaguruka akifata buraka bari kwitabwaho n'abaganga abo ni abaganga bari kwita ahubwo se ko mbonaho yafataga atari we ari kuvuga uwo rero ni Banner nakiwaratace reba se uburyo master bayicariye hariya nta kibazo afite Samuel Serekuru yicariye hari igihe buyakirwa avuga ute uyu munsi ntabwo nyijyamo nabeshaga umutoza none bamvumbuye yishaga mu murima w'ubunyobwa ikibazo mitima nawe yahise akaba cyane ariko ni byiza nareke yabanza aruke mukanyere ikipe ya Rayon Sports ikaba yamaze gukora impinduka akaba hinjiyemo Iraguha Haki ndetse hani asohokamo Musa Isenu ndetse haninjiramo Ngendahimana Eric ahasohotse Kanamugire Roger nibyo onye Musa Isenu nta kibazo abayifite imipira itaje ku mutwe ore wako Olivier Giro Ruvumbu yasohotse hinjira Ngendahimana Eric Ekana mugiye rujira cyarimo. Asotse ruvumo. Buruvumo no kumushakira finale. Ko kugeza ubu. Asinya ngoni karangi bitego bine ku bitego bibiri ku rota 65. No kuvuga ngo kugira ngo ikipe ya Mukura Victory Sport gikomeze ubu ni bitego bine kuri bibiri basizwe bitatu. Nuko batsinda bitatu. Nuko batsinda. Bitatu. Match karangira arimo difference. Bitatu hano. Cyabaye bitanu kuri bine. Bitanu kuri bine. Minota isigaye nkuko byako na Rayon Sports yabitsinze mu gice cya kabiri ntabwo bishoboka none se naho dutegereza abantu batatu baza kugwa hari ahaguye babiri dutegereza batatu baza kugwa muri surface tatu Ruvumbu nawe ubonye mu buryo kunywa amashyamba no gusaba imbabazi uwo rero akaba ari RTR Ruvumbu abafana nabo bakaba bari kumukomera amashyi by'umwihariko kwa ngaha bari kumukomera amashyi ni babandi baba bafite menshi muri VIP amahera abajeje ta faranga ngo bihungura ivumbi akagoma amafaranga kara rivumbi bihungura rase ivumbi rya ryabageze bajya oya nyine nabyo kuba ko ntaryo bafite yo bakubisa agoma amafaranga ntago bagira ivumbi sikana nayo bayi mpamvu hasigaye atakara amafaranga iwawe zato babene ngango baza bakambo bakankubita nkazanya kwivuza mu munguzanya aye duye kibuga shaka osam samara kina neza uburyo ntabwo busa nyinshi mu kogo cyarasaba akina umupira no kwa kubwimana Cedric Cedric ari kuba mubuza gutambuka bati haguruka basakiye mu kanya ishusho rya Samuel kubwira amakuru kuri Samuel kipe ya Mukura no mu kanya yitegura gusimbuza ariko ushaka kuza gusimbuza byabaye bibi cyane umupira kwa Ogera Joachim Ogera Ogera za mu kibuga gati atanga umupira kwa Osaruwe Osaruwe ntiyabasha gukina umupira uza kwa Haji ugifite fresh physique Haji Haji ari kwa protege umupira awutanga kwa Adolphe Hakizimana Adolphe akina na Rwatubyaye Abdul The Shark Mukura asabwa ibitego bitatu kugira ngo ikomeze ibitego bitari byinshi ariko nibura birasaba ko iminota icumi Mukura ibona igitego Awesome. Tatu eri. Eri tatu. Mu kibuga hagati kwa Nisingizwe Christian.
Patrick Zober, Zober miza Zoberi kwa tango mpira Micho jistari kwa hapa Ojera Osarue Dabu o Osarue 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 atina mpira Aliko bati Ni kosari ya Christian Detina mko gorcha Robert Akabari ryo kosa rero Christian akoreye kuri Osarue Osarue warwanye n'abahungu bombe barimo na mukogo cyo Robert ariko biza kurangira Christian adimbye hasi Mutoza umukuru akaba ramplasu mazigiye kuba hisemo ko zisubira zisubika sinzi akaba aho ngwe bose bahise bambara ngende yabakinye abasimbura amasho zibre ugaraza kwa gutegereza cyakene ko nta mukiri n'umwa mukuru uri kwishushuretsa ba Lyon Sport Bera mure mure Patrick Patrick akina umupira abakinnyi bose barabura Micho Justin nawe arabura ari kuza kwa kubw'Imana Cedric izuba kwa Adolphe Remera cibino tatu tatu akina umupira kwa Cedro Cedro tatu Micho Justin awesome Kayumba Soteri mukoresemo gusubiza inyuma kugira ngo ireko nibura abakinnyi kipe ba Lyon Sport bazamuka Pira ni wabasha kugira ho kwa Awesome Moyombo Awesome Christian Bramo Suiza Kubw'Imana Cedric Cedric atanga umupira muri Sirifas Adolfo Adolfo afite iminota 20 kureba yabo nubwo yabona clean sheet Onana Onana ariko ntiyabasha gukina umupira bamyugura ikipe ya Mukura Lyon Sport ishobora gusimbuza isaha ku isaha umunota ku munota kuko nubwo bahise bihutisha umukino vuba Eric Nyenayimana Mucho Junior ahinduka kwa Mitima Isaac Isaac atanga umujugujugu kwa Adolf Ogera ntiyabasha kuhagarika umupira ujya kwa Sebato Nicolas Kayumba Soter Mukura ifite iminota 20 yo kureba ko yakikiranura ariko kuki Rotif yahisemo uyu munsi kubanza Ashraf hanze mukanya dushaka kuza kubona Ashraf Kamanzi yinjiye mu kibuga ndetse na Emmanuel Nsabimana aina ko bahita batanga uburenganzira kugira ngo Ndekwe Felix yinjire mu kibuga asohoke Osarue rwanda rw'ikipe ya Lyon Sport akaba agiye kwinjira Ndekwe Felix osaruwe rafaela soka Samu na oze mbabu gyalero FIFA ya sabje feruga fwa yuko Buri match ya sifui Hazajabari drone ili hejuru ya Samu changwa Mukansa yes, angasarima Ariko yo drone izajayo herezi zurich Inahari Kone jeze nyo mvifuka Uya hanga Amafuranga yara aji Ariko na gubara tanja kuhisha mwikoro Ugo Ugo Macho osa wa muhari Macho osa ya sarima Ni ya Sam igomba kwifite drone drone ntagari ifata ikibuga oya ni ifata muvomazande zabasifuzi babigize iki umwuga abandi arga nabo ni umwuga nsa bandi so umwuga sa niki umwuga umwuga no kwembwa miliyoni ebyiri wa muntu we
So no abana garungu akora ko bahemba babona allowances za match bajye gusifa. Umwe ni igitiyo ndi ni ikiko kagayo kisukari. Sama cyane umuvugo wa sama afitari ya mikiko. Igitiyo. Ano agenda naga akayiko kisukari. Iminota 73 mukanya. Umutoza ikipe ya Mukura Victory Sport. Akabari gusaba. Namprasoma. Ibitego bine by'ikipe ya Rayon Sport kuri aggregate ku bitego biri by'ikipe ya Mukura Victory Sport dushingeraho igihe kigeze bavuga ko ikipe ya Rayon Sport yamaze gutera intambwe ijyana mu karere ka Huye ntago yabayibeshye ubwo bazarenga mu rw'Inyanza bikoze imbere gato mu birometero bikiye gusimbuza rakurande rw'ikipe ya Mukura Victory Sport harimo Kamanzi Ashraf wasinye igitego cya mbere Kamanzi Ashraf wambaye nimero 8 Kanya gato na wakabagiye kwinjira kwa sotse Mitro Justin Kamanzi Ashraf akaba yinjiranye na nimero 9 Nsabimana Emmanuel Katrebe ariko se bwato ni cross umupira afatanye cyane ariko se bwato ratizamu cyane urano ko n'ubu ngubu ona nari yamaze kumubona yaragiye kongera kumutungura kubwa mahirwe Sebu watu mpira la ufata. Aliko se, haba fanasigi hafa na wari hari wa haku, jamuwa njini? Oye, hanga aliko chino jisigi tuwekiri ye. Na haba nwa baje kuruka, haba nariwa machi. Ako si chipu kuunda, burji ugomba kuma wagu rukana na yoku jela machi anje. Oya, hanga na wana, na munu wagu rukana mafranga. Eh, na wari haku, jahari haba osese. Chane, wanga hara henzi. Hano hara henzi. No yundi Rwandes. O, na achina biti. Ku munsi wa joro tubibutse ko nabwo dufite umukino wa kimwe cya kabiri kirangiza w'igikombe cy'amahoro ninde uzaba akina umukino nyirizina apane gukubura ikibuga ubwo turavuga umukino wa nyuma atari wo guhatanira umwanya wa gatatu kugeza uko bihagaze Mukura na Aperi nibo bazakubura ikibuga gende ku itego cyo hanze Ferwafa izagihindura hanze hehe ku munsi wa joro ku isaha ya 9 hano Chovu Sport izakira ikipe ya Apple Football Club. Uwo rero ni ndekwe, ndekwe atangiye gukora ama. Ni umukino witezwemo kwihimura kwa Serumogo na Christian. Ku munsi w'ejo? Cyane kuko wacengesheje umubiri. Christian amusetse tuseso, Christian yaguye hasi nabi. Ariko Serumo kujya ku Christian mukosore azamba kubite ku vrai kaga. Haje, haje atanga umupira kwa Onana mwiza cyane. Oh na na garopira kwa ojera ojaje ukubita eh ojera rimi posa zagiye kwikara ariko biranga Ese ubonye ibintu haja kose atanze pasa tarebayo cyane Yavuye mu rutsiro ari mu mujyi wa Kigali Yajaje cyane nta gusubira inyuma None wowe zi inzira akiyemo Nuko kwambuka za byamugoye no gusubira nuko bizamugora cyane Uko ntekereza kugeza ngo haje gusoka muri Lyon Sport n'umukandida n'umukinyi usigaye ushirwamo ne barabakefana bakajyo kizere Reba kantu ka haje. Ciao. Ese no mu tsati iyumbanzamo. Eh? Ati yo hayi. Ego uri ari ko mu nzaka ito musirimo. Yo muhongo wa mu rutsi. Oya ari minota umuntu azamaje guslayinga. Abanda kazi bakarangije wagomba guslayinga sasa. Patrick Christian Sauter Mukuri ifite iminota mbarwa kuyangire ko ya urubanze ya rucika. Opira kwa Haji, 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 Iragua Haji, Haji, Haji itamo guhindukira. Haji itamo gusubira kwa Eric binjiranye mu kibuga. Eric itashaka umupira ashaka Ndekwe Felix. Ndekwe Mopira vuba haja asaba ko bahita bakina abahindura uruhande Mopira kwa Gasongo umuhungu ni umwe mu bantu bakora mu mujyi wa Kigali batakure atari Rwamagana Ngendayimana Erika atakure akora mu mujyi wa Kigali Rwamagana
Ngendeyimana Eric atakura urwamagana akora i Kigali rwamagana rwamagana sigafatwa mu mujyi wa Kigali Covid ikimanuka twamenyeho mu mujyi wa Kigali rugarukira buri mbere bajye kwavuga ngo imijyunganira Kigali ntajya ngo ni imijyi ifatanye na Kigali ariko bera ngo Musanze n'umujyunganira Kigali so ubwo rero Musanze ubwo rero ifatanye na Kigali Covid ikigera hano hasoka urupapuro rwa mbere twamenyeho mu mujyi wa Kigali rugarukira mbere yo kwaza kuba ibindi biganiro cyane ko buriya nka nk'urugero nyabarongo yuzuye nta kintu yaje ku muntu w'i Kigali wahurira nayo ubwo rero imirimo irakomeza abantu baturandi hantu ntabwo batuye i Kigali akora wariya Roger mwiza ndekwe Felix arahanagura ahitamo gusiza inyuma kwa Mitima Isaac akaba ariyo atitoshye agahitaho cya kabiri kugira ngo umukuru atwibabaze ntibize kuba koko ari insinzi ishingiye ku biganiro ahindura umupira muremure arashaka hajya kwa jini yabasha kufata mukura ntago ari yayindi pe mbira bawutera kuri ku musifuzi w'umunyamwuga umunyamwuga w'umutuye umupira ahita wahagarika akahita yongera agatangiza kubera ko aba yishe action ariko itegeza mu gihugu cyose kuko mu muri abanyamwuga babiri kugira ngo bose ni abanyamwuga muri miliyoni 14 harimo abanyamwuga babiri bose ni abanyamwuga yinduka n'akaranga miliyoni 14 z'abanyarwanda n'aba bahanze wenda bashobora kuba nka 30 amaso ifuza bera abanyamwuga urabona umurindi w'umurewe aho hakurya hari ukuntu umuntu aza gutya akavuga ati genda abona hano bifatika reka tugende buriya asanga yinjiye stade abonye biryoshye ati nanjye ngomba kujyana n'abangaba minota rero 84 y'umukino ubwo harabura 6 ku yisanzwe y'umukino Lyon Sport kuri finali ya mbere y'igikombe cy'umuro nyuma ya 2018 nabo bari bagikumbuye ikindi batwaye ni cya 2016 nyuma ya 2016 nta kindi nibyo 17 ya pera gitwara 18 mukura ubundi ahita ajyaho umwaka wa Kigali Mitima Isaac Giragwa Haji Haji atanga umupira ari kwa Ndekwe Felix Mucho atanga umupira kwa Ojera Ojera umupira ufata ahindukiye ashaka gushota ariko awucisha hejuru izamu Mr. Ojera mu kazi kose yakoze finishing nicyo kintu kimunaniye yatanze amapasi yacenze ariko gutsinda igitego biranga uburyo yarabonye izamu rireba ariko umupira uca hejuru izamu bwari uburyo bwo gutuza akareba niba yamukuraho ubundi akita aboneza mu izamu rya Sebato Nicolas ukaza kuba ari umunsi mwiza wo kwikiranura bihuse ku munsi w'ejo ugaba abareyo bahita bafata urugendo rwo kujya mu Bugesera guherekeza ikipe yabo bayakira mu cyiciro cya mbere ikipe yabo y'abakobwa ku munsi w'ejo mu karere ka Bugesera wa mugani haraza gutangirwa igikombe cyo mu cyiciro cya kabiri ikipe ya Rayon Sport ikazakina n'indangamirwa bakishaka muzamukana igikombe aza mu cyiciro cya mbere guhangana n'ikipe ya Kigali ubwo ku munsi w'ejo kuri Magic Sport TV ni ikipe ya Kiyovu Sport na APR ese Kiyovu Sport koko yajya gushaka dabo hari umuntu wambwiye ngo ni Kiyovu ngo ni APR kimwe Kiyovu se kubera iki se wabibonye mwibase irimo amazi se irimo iki katurebe agira umupira muri sirifase ya Adolphe corner Adolphe afite iminota mbarwa kugira ngo aryame kuri kishit ah aka gatatuwaje kare hariya oya sikamwe afite tatuwaje oda itatuwaje yanga imeze nk'e Edison itatuwaje afite ku ijosi abantu bagiye ngarwa rukewe kona ro ikipe ya Mukura Victory Sport mukogo cha Robert Mukura Victory Sport bazahora bicuza ibyababayeho mu mukino ubanza kuko niyo ntandaro yo gutsindwa no gusezererwa mu mukino y'igikombe cy'amahoro ariko yandiye basanga ntacyo bitwaye wa mugani uko ngo nta
hari ukuntu utizera umuntu kwa kuti jyewe niba darimo atari muri envelope ntabwo nabyemera yayazana muri envelope kuko sheki yawe ushobora kubita zigamiye nakanyeye kaga ushobora kuba karimo umuyaga ugasanga umuvandi bwiyamanukanye ni sashe arimo ameza abiri football yakivugamo byinshi ibivuga byose se minota ibiri ya ifabu nisigaye kugira ngo minota 90 irangire ubundi umusifuzi mpuzamahanga w'umwuga agenda imikino iminota zo kugeraho Rayon Sports irashaka guheza simukura mukuri teratsinda Rayon Sports kwa mwaka 2018 bakinira no mujyi wa Kigali anyigo Francis ni warufite vore ya mukura arazamuka ateri shot ariko Sebo Ato Nicolas umupira ufataniza cyane umupira ufata Sebo Ato ari nako mu minota isigaye Adolfo ashobora kuza kwishimira uyu munsi kugira clean sheet mu mukino cyakureka murara za kuba afite kuko ibigiye yemeza mu gutanga amafaranga 13 ikipe ya Rayon Sports iruka gutsinda yatsinzwemo 12 Adolfo clean sheet arameze nk'utoroga amafaranga kandi nta muntu ugita amafaranga nuko gutya ariko muri biriya bitego Nabe bitari ibyo yarari mu izamu. Twavuga mu izamu rya. Abo ni byaboneye. Twavuga mu izamu y'ikipe ya. Ibyagorira nibyo oya kubya kuri police. Ibya police byano boneye ni warorimo. Imyo tano inyongera rero. Yikizweho kuri uno mukino. Mu gihe cyo Rayon Sports cyakoze gusimbuza igihe cyose Ojera ariko Ojera ni muri mure. Ojera nawe iminota isa niyamaze kurangira kwa kazi ke yagakoze. Anagize imikino itatu itari myiza kuri we. Oh no, uyu nguyu niyo navuga cyane nuwagorira. Bivuze ko agomba kuba yakize cyane ku mukino uzaba ku itariki ya gatatu niba Rayon Sports yongeye kujya indi année blanche Ndekwe Felix Ndekwe aracyafite imbaraga yinjiye mu kanya Ndekwe ko Ojera ahindukira Ojera ahindukira Ndekwe yasohotsemo Ojera naonana Ojera atanga rebutse Ojera atanga spectacle ariko ahita asubiza akantu mu gihe abarebo mukomera amashyi cyangwa mwiri ari na kabarebo bamukomera amashyi mukura Victory Sports asa nkira kugiraga bose babahita ban cyane bari mu minota yo kurwana n'ubuzima Batiri Febre kabisa mukanyonya kumva ngo titi bari hasi gusa batwihanganire nibura izima ruko asamasifuye Ibiro biba bisobanuye iki ku mutoza afite akazi wo gukoresha imyitozo Mitima Isaac Haji azamuka Haji arahindukira Haji arifotoza Haji baramusunika Haji ahitamo gusubiza inyuma kwa Kana Mugiye Roje atanga umupira muremure ariko yasubiye inyuma kwicu yagiye gukambika inyuma kimwe turacyemeye ariko no mutushyiremo ikindi Emi n'atanye bona ko bose bibereye aho ngaho dore Ojera ahangaha yakoze ikintu cyita kwigisha umupira onana yamusabye ubwo arakomeza arakina nta kindi kiye kiba kuko kamanzi ashirafu yaje ubundi barakubita abagabo bafashe hasi ubundi umuntu ufashe hasi niyo umugushije asagwa bishaka kugira ngo weshikarite burya ntapfa kugerayo haji wo mu rutsiro haji aramukurura haji yazanira kubwimana Cedric haji ahindura umupira ariko namunuriyo Ojera umupira wo ku mutwe ubwo cyaba cyahitego cya Messi yasize Fidici na Ferdinand Roma oya ajye atanga abagabo apfa gusimbuka iminota ro hasigaye ibiri nayo ituzuye kugira ngo umukino hagati y'ikipe ya Rayon Sports n'ikipe ya Mukura Victory Sports kimwe cya kabiri kirangizaho kwishyura urangire ubwo yivuze ko ikipe ya Rayon Sports reka turebe mu koko cyane niba ariko mu koko cyo kwera bora yabaye umukino wa nyuma itsinze ibitego bine ku bitego biri by'ikipe ya Mukura Victory Sports ese defense ya Yunduwe defense ya Vuguru ya Mitima Isaac na Rwatubiye yaza kuba ari ikomeza Prince mwe mu binje udasiba Prince ndetse na Tuyisenge bakuye irusizi coach arashaka kurangiza match onana bamukomera amashyi habayo kwiyunga koko kuko niyo wari utse cyo itego Andre onana yatsinze kimwe rukumbi cyaranze uyu mukino yatsinze ku minota 57 atabwira ati akili ni nayo igitego cyiza cyane arebye uburyo umuzamu Sebo Ato yarahagaze bose bari bategereje nta kirindi cyite tuza kubona Ya Adolphe Bega Adolphe we. Klinici ta Adolphe. Nababwiye ni Klinici ta Adolphe. Namaza avanzwe n'amavuta.
kirini kiti kuri Adolphe na amazi avanzwe n'amavuta Adolphe na Krinishit angaha reka turebe reba baunaze umupira mwiza cyane baratoza aramusubiza Adolphe aragaze Adolphe n'ubwo yagize no gutera intambwe Adolphe na Krinishit acyari gutegereza bari barangiza kurangiza match kuko umutoza arasabye Ramprasoma bakinjira mu kibuga bahitane ngura umupira bakinje pia Rayon Sport bishizemo kumukino bamaze kurangira ya Krinishit iranze Krinishit iranze mwiza mu kipe ya Rayon Sport ari nako rero umusifuzi w'umunyamwuga arangiza umukino wa kimwe cya kabiri cy'ikombe cy'amahoro hano kuri stade ya kuri Kigali Pele Stadium ari nabo babamo kubahana hagati y'abatoza bombe batoje ikipe ya Mukura banyize mu kipe ya Mukura umutoza Rotfi ndetse Hakizimana Adolphe Krinishit iranze amazi ntavangwa n'amavuta biranze kuko umukino urangiye ari igitego kimwe ku kindi abakinnyi ikipe ya Rayon Sport nago bumva nabo ibibaye usikiriho ikipe ya Rayon Sport ikatishije icyo kuzakina umukino wa nyuma y'igikombe cy'amahoro 2023 itsinze ikipe ya Mukura Victory Sport ibitego 4 ku bitego bitatu mu giteranyo cy'umukino ubanza no kwishyura Rayon Sport igiye kuri finali na clean sheet Rayon Sport igiye kuri finali za muryabo rikirimo ikibazo kibiza byinjemo ibitego 13 ese ndinde uza gukatisha ku mukino wa nyuma Adolphe uri kwisobanura mu kibuga abwira umutoza ati nta cyuntu ari bukore abafana ba Rayon Sport none batashye match irangiye kuko gatera munsi yabatahije ku munota akiri kare cyane kuri match ya Gorilla yarabihutisha bwa ati mwirinda mputaje za Nyabugogo abataga za Nyanza batashye match yeze hagati ibitego bitatu kuri kimwe Kayumba Soter arabwira abagenzi bati nibiki mwakoze yabari urabona ko no kuganiriza umuzamu Sebwato ati ibintu mwakinnya uyu munsi nibiki abo rero ni abafana basoka muri KPS cyabo kirarangiye urubanza rwabo bararusoje igisigaye ni ukujya kureba niba rero baza kujya uwo baza kujyana ihuye ku munsi w'ejo ni umunsi wa Rayon Sport gushungera Perezida wa Rayon Sport n'umutoza Janes Kuzema mushimira umukino w'ihuye uko taktike ze zaranze mu kimwe cy'akabiri